Reka mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye nk'ibisanzwe nge ndi Roger Marc Ruti bakunze ba The Future TV inkuru mbazaniye uyu munsi ndashaka kuba kongera kubasengurira iyi nkuru ku ijyanye n'iri tsinda ry'abana bakomoka ku majenosideri ryitwa Jambo ASBL. Iri tsinda mu minsi ishize riherutse gutoranywa abayobozi baryo bashyashya ngo bagiye kuriyobora muri manda ngira ngo y'imyaka ibiri, ariko batoye basimbura abantu bari baratowe muri manda y'imyaka ibiri, ariko bamara umwaka umwe. Muri abo harimo umuhungu wa Habyarimana witwa Habyarimana Leo, umuhungu wa Habyarimana Juvenal Kinani. Uyu muhungu wa Habyarimana witwa Habyarimana Leo yari umwe mu bagize iyi komite ya Jambo ASBL, abana bakomoka ku bajenosideri bihuje kugira ngo bafatanye mu gupfobya no guhakana jenoside yakozwe n'ababyeyi babo, ari no mu rwego rwo gushaka gutagatifuza ababyeyi babo bakoze amahano. Ariko nyuma y'umwaka Habyarimana bahise bamwirukanamo. Ubwo ndavuga Habyarimana Leo kubera iki? Kubera ko ari umuswa, ari injiji, ari na wa muntu wananiwe gushyira mu bikorwa programme z'ukubiba urwango aba bana bafite bakomoka ku bajenosideri. Ni wa muntu udashobora gutwitinga tweet, urebye nka tweet ze akora nta kintu na kimwe kibamo, atwitinga rimwe mu mezi nk'atandatu. Ni wa muntu mbega wananiwe gushyira mu bikorwa agenda y'urwango yo kubiba urwango no gupfobya jenoside no kuyihakana. Nicyo cyatumye bahita bakora amatora y'ikubagaho. Habyarimana Leo baramwirukanye, bamwirukana kubera ubuswa n'ubujiji bwo kutabasha gushyira mu bikorwa gahunda yabo mbisha, gahunda nyandagazi, gahunda y'ubugome yo gupfobya no guhakana jenoside bagamije gutagatifuza ibyaha byakozwe n'ababyeyi babo. Ikindi nanone cyatumye bahindura iyo komite itarangije banda y'imyaka ibiri bari bayitoreye, ni ukugira ngo urabona uyu muntu uyu bita Ishimwe Norma muri iyo manda yashize yari umunyamabanga mukuru sekretere jenerali wa Jambo. Ariko Norma Sinamenye niwe umwe umenya ari nawe wenyine udakomoka ku mujenosideri, kuko ise wa Norma ntabwo ari umujenosideri. Yanagiye muri ibi bintu bya Jambo akuruwe n'ikigare yabagamo, nicyo cyamukuriye kimujyana muri uyu mwanda wa Jambo wo gupfobya no guhakana jenoside. Kuba rero ari we udakomoka ku bajenosideri, ari udakomoka ku mujenosideri, akaba ari we bahise bafata bamugira nka imaje ya Jambo, kugira ngo ikintu cy'uko Jambo ari ikishyirahamwe cy'abantu bakomoka ku bajenosideri kibe cyagabanya uburemere. Bafashe Norma udakomoka ku mujenosideri aba ari wo bagira umuyobozi wayo. Ariko ikibazo n'ikintu gihari ni uko yirengagiza ko icyo twebwe tureba ideoloji, tureba ingengabitekerezo imubesheje muri Jambo ni iyihe. Ingengabitekerezo imubesheje muri Jambo ni ingengabitekerezo y'abajenosideri n'ababakomokaho, kuko gahunda yabo ni ugupfobya no guhagana jenoside, kandi bagambiriye guhishira no gutagatifuza ibyaha byakozwe n'ababyeyi babo. Ibyo rero nibyo twe tureba. Kuba rero ngira ngo murumve impamvu bahise batora ikubagaho, bagatora indi manda, bagashyiraho Norma hejuru, bakirukana umuhungu wa Habyarimana. Umuhungu wa Habyarimana birukanye bamusimbuje nde rero, bakunzi ba The Future TV, kugira ngo murebe ko aba bantu batsimbaraye mu gukora n'abana bakomoka ku bajenosideri, kandi ari nayo ahango bariho, ari naho hantu bahisemo gushyira umwotso. Umuntu basimbuje umuhungu wa Habyarimana ni uyu musore mubonaho witwa Inema Ale, ni uyu nguyu mubona hano muri kamera ze. Uyu Inema Ale akaba ari umwana wande, bakunzi ba The Future TV. Uyu Inema mubona aha ngaha, uyu Inema ni umuhungu wa Colonel Dr. Barantsaritse Laurent. Colonel Dr. Barantsaritse Laurent yari umuyobozi w'ibitaro bya Kanombe ku bwa Habyarimana Juvenal. Sinzi niba mubyumva, bakunzi ba The Future TV. Uyu Colonel Barantsaritse
akaba ari umwe mu bashyizwe mu itsinda bise amasasu bagosora yise amasasu ryo gushyira mu bikorwa byo gutegura ya apocalypse yavukuze yateguye avuye muri Arusha avuga ati ngiye gutegura imperuka y'abatutsi. Uyu nguyu Dr. Colonel Baransetse Laurent yari muri iryo tsinda ryiyise amasasu ryagiye gufatanya n'abagosora ryafatanyije n'abagosora gutegura ikitwa apocalypse y'abatutsi. Nguwo Inema Alain ni umwana wande uwo Dr. Baransetse akaba ari we washyizwe muri jambo asimbura ikigoryi cya Habyarimana nyine cyananiranye cyababereye ikigoryi bakagihisimbura. Sinzi niba mubyumva, sinzi niba mwumva aba bantu ukuntu bameze. Aba bantu ni abantu babaye imbata y'ingenga bitekerezo ya jenoside ku rwego rwo hejuru ku buryo bagomba kureba babahuje background akaba aribo bashyira gute akaba aribo bakoresha muri uyu mwanda wabo. Uyu Inema Alain ise Baransetse mwibaze umuntu w'umudokteri damwe mwibaze umuntu w'umudokteri ugenda agahungira muri Congo yapfuye urupfu nk'urwa mudacumura mu minsi yashize umwe wapfanye ibiyiko yaravuze ati njyewe sinzagaruka mu Rwanda rurimo umututsi ameze nk'aba ntawunguka Pacifique wiyita Omega. Yaragiye ajya muri Congo Dr. wari ukuriye ibitaro akaba na Colonel aragenda agwa mu mashyamba ya Congo avuga ati njyewe nzarwana n'inyenzi kugeza ryari. Yaguye muri Congo ho muri 1998. Iki gihungu kikingi kimubona hano cya Inema Alain uyu nguyu bubona hano uyu nguyu yize muri lycée de Kigali ava muri lycée ajya muri kaminuza yize IT yize computer science muri kaminuza agenda muzi neza muri kaminuza arenda kuzi aha muri kaminuza nawe urabizi neza kunzi umuhungu wa Baransetse ni wowe bafashe bateruye bagashyira muri uyu mwandu ukabyemera. Leta yarakureze iragukuza ititaye kuri uwo Baransetse w'umujenosideri ariko icyo wituye Leta y'u Rwanda ni ukujya muri aya manjwe yo gupfobya no guhakana jenoside. Ubu butindi buterwa n'iki? Kuki babaha amata mukaruka amaraso? Bakunzi ba The Future TV nagira ngo mujye mureba aba bantu mubamenye mumenye ngo ni bande ni bantu ki baba barimo aha ngaha. Uyu mubona ni mugabo w'indekwe nawe watore muri iyo komite nshyashya we ariko yari anasanzwemo umugabo w'indekwe muramuzi n'umuhungu wa Lieutenant Colonel Rwabarinda. Lieutenant Colonel Rwabarinda muramuzi ko ari umuntu yari advisor yari umujyanama wa Nsabimana Castar chef d'état major akaba by'umwihariko mu kwezi kwa gatanu muri 1994 ubwo abatutsi bicwaga uyu nguyu Rwabarinda yarahagurutse ajya gusaba intwaro mu Bufaransa. Rwabarinda yaragiye ajya gusabiriza intwaro ati muduhe intwaro rwose tukomeze kwikiza inyenzi intwaro zo kuza gukomeza gutsemba abatutsi hano muri jenoside hagati. Ariko niwe muntu uri aho ngaho ubeshya abantu ngo ari kuvuga ngo justice mwandi wate. Aba bana bakomoka ku bajenosideri ni abagome ni abana barazwa urubanza rwananiye ababyeyi babo ni abana babaye imbata y'ikibi. Abantu bakwiye kumenya bakabamaganira kure nka Alain wenda uracyari mushyashya muri icyo kintu bikunze bigukundiye wabivamo ukava muri ayo manjwe ukava muri uwo mwanda ukagaruka wari umuntu ufite akazi hano mu Rwanda wari umuntu wize computer science wari umu software developer w'umuhanga kujya muri uwo mwanda ujyanywe n'iki kweri? Njye buriya byaranyibaye ibintu bibabamo ibi bintu mubivemo uwo ni umwanda kandi ni umwanda utazatsinda n'abaso baratsinzwe kandi ntimuzigera mugira igihagararo nk'icy'abaso ntimuzigera mubarusha ubukaka n'ubushongore ntimuzigera nta hantu muri abantu ba feke guhitamo ibyo bintu ni ibya feke nta nicyo bizabagezaho nimushake mubivemo. Reka mbashimire ngendero je Marc Rutini The Future TV subscribe yanyu n'inkunga ikomeye.